wiriwe, nizere umeze neza muri mugoroba. Igihe cy'umugoroba aho abantu babananiwe bageze mu kanya ko kuruhuka ndetse bagashaka ibitotsi bagasinzira. Ni igihe cyo gutekereza ku masaha y'umunsi, ugatekereza ku mirimo yose ndetse n'umunsi wose uko wagenze. Ubwo rero ugeze mu gihe cyo kuruhuka, aho uri ku gitanda cyawe, ngaho humba amaso gahoro, humba amaso. Humeka cyane, winjize umwuka unyuje mu kanwa, usohore. Fata umwuka, usohore. Deep breath in and out and relax. Relax. Rambura amaguru, woroshya amano ndetse umanure n'amaboko, woroshya intoki. Take a deep breath in and out. Wiyoroshye, wiyoroshye cyane, maze urumva ko uburemere bwawe butaremerereye igitanda. Tangira utekereze ku munsi wawe ko wagenze, ibyakuruje byose ubyibagirwe. Take a deep breath in and out. Tekereza ukuntu uri mwiza cyane, waremwe mu ishusho y'Imana, ukuntu uri uw'agaciro, Imana igukunda cyane, maze urelax. Relax. Tekereza uri ku mazi, wicaye ku mucanga, ushyize ibirenge mu mazi, maze ujye ubizunguza gahoro, umva ko kayaga kaguhuha. Maze relax. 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 Wibagirwe ibikugoye byose. Tekereza ibyiza byose bigiye kubaho, kuko uri uw'agaciro.
umeze wumva ako kayaga, uturimbo twiza tw'inyoni mu giti, relax. Relax. Relax.